Yewe. Aramuco namenye. Komeza aho wakuye. Mukagaruka. Gusuhuje nkwifuriza gukomeza kugubwa neza wowe wahisemo gukurikira Kigali 500 TV. Amahoro, umugisha bituruka kuri Nyagasani nibyo nkomeje kukwifuriza. Nkuko bisanzwe rero muri ya gahunda yacu tumenyereye kubagereraho mutari, uyu mwanya nanimo ndatembera muri quartier ariko masanze umusore w'inkorokoro aragira ati hari umugabo nabonye bita Rutambi aterura amajerekani 3 ariko ngewe mfite akarusho kuri we. Muri aka kanya akaba agiye gukora ibirenze kuri Rutambi. Ese ni ibihe agiye gukora? Ndagira ngo ntuze gucikwa, hanyuma ubane natwe kugira ngo ukurikire ibyo agiye gukora. Ngira ngo umusore agiye kubanza twibwire hanyuma tumubaze n'amazina ye. Amakuru umusore? Ni sawa, ni sawa. Umeze neza? Fresh cyane. Nguri tayari? Bana ndi short. Witwa nde? Yewe nitwa Turatsinze Manuel. Nguri tayari guterura umufuka wa sima? Bana ni ibintu nge mbi. Urawuteruza iki? Intoki urawuteruza iki? Yewe ndawuteruza amenyo kabisa. Okay, twagiye noneho. Mwebwe muve mu nzira hanyuma turebe. Arawuteruye, arawuteruye. Ngira ngo muramubona awuteruje umunwa. Ngira ngo mwabibonye neza awuteruje amenyo. Aratembera awuteruye ku munwa. Ngira ngo muramubona koko. Umva ko Rutambi yigenje kabisa kabisa. Yewe ga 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 yewe. Ndagira ngo nkubaze nirihe banga ukoresha kugira ngo uterure umufuka bingana gutya? Yewe ni impano yanjye ndimo yo guterura imizigo n'umunwa wanjye n'amenyo yanjye. Nta rindi banga ukoresha se? Nta bintu uba wanyoye? Ntaryo. Ntaryo. Ubu ukawuterura umufuka bingana gutya ibiro 50? Kabisa rwose. Ubu n'ibirayi wabiterura ibiro 50? Oya ntabwo mbizi ibyo sindabigerageza. Kinagerageje ni iki ngiki. Ni umufuka wa sima. Ubu tugiye gukurikizaho iki? Amajerekani 2 mu ntoki n'indi mu kanwa nabyo ndabibasha. Ubu ugiye kubikora muri aka kanya? Cyane rwose. Ngira ngo tugiye gukurikira noneho umukino ukurikiye w'amajerekani, bakuzanire amajerekani 3 ahangaha hanyuma nayo turebe niba abishobora. Yewe ga yewe ga, mbega umusore kabisa kabisa. Yewe ga yewe ga, ubwo hakurikiyeho amajerekani niko bimeze. Ndagira ngo abandi mwigire hirya hanyuma turebe niba ibyo atubwira agiye kubikora. Musore uri tayari kubikora? Eba ni tayari cyane. Ufite mituweli nta kibazo nuko iryinyo ryo kwa muganga? Mituweli ndayihirihira nta muntu ugiyinyiriye. Okay, twagiye noneho tayari. Ngira ngo muramubona amajerekani, ngira ngo murabibona. Umva ko babandi bigenje kabisa. Yewe ga yewe ga yewe ga yewe. Musore tubwize ukuri nta kintu na kimwe ukoresha. Uretse imbaraga zawe bwite gusa? Cyane rwose. Nta miti ukoresha? Nta miti nkoresha. Ko nuranye n'abantu mvuka mu karere ka Rwamagana nta muntu. Ntajye nta bintu nkoresha. Ngira ngo muramwibonera rero uyu musore mubonye ibintu akoze, niba nawe wumva ushobora kuzamuruca cyangwa se uri tayari kuza guterura ibi ngibi duhamagare cyangwa se utwandikire muri comment. Ndagushimiye rero wari udukurikiye kuri Kigali 500 TV. Ngira ngo arambwiye ngo afite n'irindi banga ryo kuzunguza amatwi. Naryo tugiye kureba. Ibanga ryo kuzunguza amatwi ni rihe? Ni rihe? Twagiye noneho ku matwi. Ibanga ryo kuzunguza amatwi rero ishobora bake. Ntawe wenyine. Ishobora bake muri abantu bose bari aha ntawe wabishobora. Okay, ugiye kuzunguza amatwi turebe rero. Cyane rwose. Twagiye. Uvuze? Uzunguza ugutwi kumwe gusa se? Yose arabyina. Okay. Yose arabyina. Reka turebe. Ari kubyina yose. Aho uratubeje urakoresha amatwi abiri. Rero kuri rumwe turebe. Reka mbashimire rero mwe mwari mudukurikiye kuri Kigali 500 TV, ndabakunda cyane. Ciao ciao.